Imana nta kitashoboka mbabwire. Hari akantu gakunze kundya rero ubu ngubu ninje uyoboye basanzire banje bose bagera muri barindwi. Mabukwe yavuze ati wambwa we muciye mu mbuga yanje. Nubu tugiye guhoberana rero ninje ubayoboye abati pastor ataravuga hariyo sinzi yo byabizwa bati yanyisimbwa umunsi umwe. Kumukobwa yamunyatse bisoza nsigaye ndi jenyine. Ariko ijuru ryari ryarapanze rero ko uyu munsi wa none nzaba ndi nawe. Tamena se. Yesu arakiza cyangwa ntakiza? Abusuzugura ko bakennye bakira. Abusuzugura ko batashatse bakubaka. Abusuzugura ko batabyaye babyara. Abusuzugura ko nta kigenda cyagenda. Burya imbere ya Yesu amarembo arakinguye kandi afite imfunguzo z'ikuzimu n'ibyananiranye arabihangura. Bwira bose ko Yesu akiza rero. Mu bwihebe arabukiza, mu maganya arakiza, mu makuba arakiza, mu ntege nke yakuzamura wari umunyantege kaba umunyembaraga arahamagara rero. Aya magambo tse nkusoza kugira ngo mbererekera ababaririmbyi bongere baririmbe ku magambo ari kuvuga ngo hariho umuntu wari ufite indwara yimaranye imyaka 38. Yesu amubonye aryamye amenye yuko amaze igihe kirekire arwaye, aramubaza ati mbese urashaka gukira? Umurwayi aramusubiza ati databuja simfite unjugunya mu kidendezi yamazi yihindurije nkiza unantanga kumanukamo. Yesu aramubwira ati byuka wikorera uburiri bwawe ugende. Muri ako kanya uwo muntu arakira yikorera uburiri bwe aragenda. Ubwo hari ku munsi w'isabato nuko abayuda babwira ukijijwe bati dore uyu munsi ni isabato kandi amategeko ntiyemera ko wikorera uburiri bwawe. Nawe arabasubiza ati uwankijije niwe wambwiye ati ikorera uburiri bwawe ugende. Amen. Aba bantu bashinzwe kureba ko bitashoboka sinabakanaka bakira bakanaka se bashaka. Ariko ubu nkubaze ndemwe wari uhari cyangwa kumpangira ukanshira mu gatebo ko ntahava nkiremwa wari uhari? Siko mutansubiza mwebo mutekuza muracibwa intege n'ababavuga. Imana nta kitashoboka mbabwire. Hari akantu gakunze kundya rero ubu ngubu ninje uyoboye basanzire banje bose bagera muri barindwi. Mabukwe yavuze ati wambwa we muciye mu mbuga yanje. Nubu tugiye guhoberana rero ninje ubayoboye abati pastor ataravuga hariyo sinzi yo byabizwa bati yanyisimbwa umunsi umwe. Kumukobwa yamunyatse bisoza nsigaye ndi jenyine. Ariko ijuru ryari ryarapanze rero ko uyu munsi wa none nzaba ndi nawe. Tamena se. Yesu arakiza cyangwa ntakiza? Abusuzugura ko bakennye bakira. Abusuzugura ko batashatse bakubaka. Abusuzugura ko batabyaye babyara. Abusuzugura ko nta kigenda cyagenda. Burya imbere ya Yesu amarembo arakinguye kandi afite imfunguzo z'ikuzimu n'ibyananiranye arabihangura. Bwira bose ko Yesu akiza rero. Mu bwihebe arabukiza, mu maganya arakiza, mu makuba arakiza, mu ntege nke yakuzamura wari umunyantege kaba umunyembaraga arahamagara rero. Ubu rero kiragenda mbitsi y'igihumbi. Tamena mwandebura Mungu yarakaye. Kiragenda cyangwa ntikigenda? Mabukwe na data bukwe bazinduka kare kare baza bari kuvuga bati iyo mbwa. Buya nigeze mbahimbwa ari mabukuru kubivuga. Ati buri iriya mbwa. Kari koko nakwireba nkabona ndi mbwa pe. Se none umusore utari wigurira hikarisa afite imyaka 22 gukora ishano. Mabukwe yarabaje atari ko uretse kutagira ibitekerezo n'ubwenge ukurikije sinigeze nambara hinkweto ndi umusore kare nababwiye ngo ubu niho numva mfite ka morali kuko mbere byari nta kigenda. Sinigeze nambara hinkweto no kumujana yaramana atana agenda kandagira mutaka bisanzwe. Erega no kuza kuyu mugore baramureba batasi